Yego ntihazagira umuntu utungurwa wenda no kumva mbwiye umukunzi wanjye uri mwiza, amaso yawe arererana wenda cyangwa se kondo. Nzakora gakondo ariko nyine amazuke bizahereza siko namenye mu makwe nayo hari igihe hashya ni nyine nari nkomeje nzakoraga ari minyurabwenge n'inkoresha inyurabwenge sinzi kabana ari bubyumve ari mu bwenge nyine afite icyo asobanuye ku buzima bw'abantu. Ikindi kandi ngerageza gushaka ya magambo wazanira ngo abataramire ibintu bigende sawa cyane gira ngo muri kumureba ni ibintu byinshi rero bigiye bitandukanye ari kubategurira mu bukwe bitaramo ngira ngo yatangiye akora ma covers ajya atandukanye. Turabasuje cyane abadukurikiye kuri VIA TV. Nk'uko musanzwe mubizi njye ndi Peace Creamy, umukobwa wanyu ubakunda cyane. Ku bantu basanzwe badukurikira murabizi ko tubaho utuntu turyoshye kandi nzi ko bibashimisha. Niyo mpamvu no munsi nje mvuga ngo umuntu utaratangira kudukurikirana nakore subscribe, sharinge, tange komenti, likinge utuntu nk'utwo nyine. Ndabizi neza ko Imana yiteguye kurekura imigisha kuri buri muntu ukora ibyo bintu. Alright, Creamy umukobwa wa Yesu. Ubu ngiye kugutungura. Kubita kuri Korali Bezalel. Iki? Nayo. Yema. Ewa, reka ngukubite ngutungure kuri Korali Bezalel. Ni korali nayo yagiye igira ibintu ikora. Right. Gorogota, gorogota, musozo ntera kwibaza. Umusozi w'agahinda, musozi w'umubabaro. Waririwe wamarira benshi cyane gorogota, wamenetse w'amaraso menshi cyane gorogota. Ndagukunda. Alright, iyo korali urayivugaho iki? Ni korali ikintu nayivugaho nyine bazi kuririmba kandi baririmba ibintu biryoshye byiza biryoshye kandi birimo n'ubutumwa. Hanyuma se Creamy, njyewe umva ubushize ngira ngo twaganiriye kuri proje ufite muri studio, utubwira ko hari ndetse n'izindi ndirimbo zawe haba ku giti cyawe zirimo zitunganywa, bigeze he? Aho bigeze ahantu hashimishije. Ndatekereza ko mu minsi iraza nk'ingahe no munsi ni turi kwa kabiri ndatekereza mu cyumweru gitaha kizakurikira iki turimo ubu ngubu nzaba namaze kubashyiraho iyindi kava izagezwa ziracyari mu nzira bategereze bihangane. Abakunzi rero ba Creamy ni mujye kuri YouTube ndetse no muzi ku zindi mbuga nkoranyambaga zose zibaho usacinge Peace Creamy. Peace Creamy, yeah. Original. Hata abona ko ibintu ari sawa cyane. Yego. Abakunzi bawe ariko ubundi wababwira iki? Ikintu nababwira ni uko mbakunda. Kuko ni benshi tujya tubona ku makomantere. Ngira ngo dusuhuze abakunzi bacu n'ubundi bajya baduha amakomantere cyane cyane ku ibiganiro dukorana na Peace Creamy. Baragukunze cyane ba Didier muri Amerika ni abantu b'inshuti z'akadasohoka cyane. Harimo abantu ba Blando ubusanga bakoze komantere za danje ku biganiro ujya ukora. Harimo n'abandi benshi bagiye batandukanye, hari uwo bita Ishyanga Ryera, aho ukomeza ugubwe neza cyane. Basuhuze babwire ngo ewana kabisa, bakomeze bazamura amavuta. Ndabasuhuje cyane. Imana yo mu ijuru ibampere umugisha.
bakomeze bakore like bakore share ewana kabisa ibintu bikomeze bigende neza cyane peace creamy karame oh ha izindirimbo zawe abantu bazitegerezanyije amatsiko ese ubundi nimba taribanga uzabatungura indirimbo ya mbere urumva ne uhe mushinga niye projet uri ufite project nyinshi byo ndabize ariko niye projet wumva ishobora kuzatanga izindi guhita ijya hanze bitoke niki ugomba kubuza uvugaho ikintu cy'ambere nshaka kuzavugaho indirimbo yange ya mbere zasohoka ivuga kubukwe yanze indirimbo y'ubukwe ubukwe gute nyine shobora kuririmba indirimbo isi yo nyine na amatsiko nzabazanira indirimbo z'ubukwe zo gusohora umugeni zo kubaririmbira ibihozo. Yes, peace creamy. Turagira ngo uratubwiye uti ubukwe kini biki kubera iki umuntu ari yo projet wahisemo kuba wahita donc urance mbere y'izindi zose. Icya mbere numva nifuza cyane kuba naririmba indirimbo z'ubukwe kuko zirafasha cyane ariko nanone nkaziririmba nanone urareba ndashaka kwibanda cyane ku ndirimbo z'ubukwe ariko nanone budukumbuza nubwo mu ijoro uko bazaba bumeze ikindi nzibanda cyane nyine muri mu gitabo cya Salomo ntibazagira umuntu utungurwa wenda no kumva mbwiye umukunzi wanjye uri mwiza amaso yawe arererana wenda cyangwa se wererana nk'ubwo yabwe intama ntago ari itungo ribi nzibanda cyane mu gitabo cya Salomo n'ibindi bitabo nzakuramo nyine no gukora indirimbo z'ubukwe ariko nanone zituganisha no mu ijambo ry'Imana none se genda ndagira ngo utumara amatsiko nese mbyumva ariko ni indirimbo n'uyu muntu wo hanze hano yakwiyumvamo akayiso santamo kumva ni ibintu byiza bi yego nje ni impande zose nzafata ari umuntu wo mu ijambo ry'Imana ntibimubangamire n'umuntu mbese n'umuntu usanzwe sinago namwita umupagani wa muntu usanzwe utaranakizwa cyangwa se utita ku by'agakiza cyane nawe akaba yagira ikintu yumvamo ubwo nimba nabyumvishe neza bivuze ko no kumutoma uzarasaho n'umutoma ushobora kuvuga ukavuga ati ngo ntabwo hari abantu benshi batawe yumvamo ni nk'ubu noneho urareba wenda ushobora gukoresha umutoma mu bukwe bw'abantu biyubashye cyangwa se binje mu bintu by'Imana cyane ushobora kuririmbira umugeni ati nzagukunda nk'uko ifi ikunda amazi nanone yakumva harimo n'amagambo y'Imana akavuga ati uyu muntu yaravangavanze numva mbese nzakoresha ya mitoma njyewe ndashaka gukora imitoma yihariye atari ya yindi basanzwe bazi atari ya yindi ngo nzagukunda nk'uko ifi ikunda amazi ngo urasa n'inyana yo mu ruhongore ibyo barabihaze birashaje nubwo nyine umutoma udasaza ku muntu bawubwiye aba yumva n'ubundi bamuremeye ariko njye ndashaka kuzakoresha ya yindi nuro tudasanzwe twumva ya yindi yihariye ariko ukabatominga koko njyana uzakorana nk'izihe gakondo nzakora gakondo ariko nyine amazuka bizahereza ziko n'umunye mu makwe nayo hari igihe hashya ni nyine nari nkomeje nzakora injyana ya gakondo ngaruke mu mazuke n'amasebeni byose hazaje avuga ngo hazaje creamy original hazaje Right ni VIA TV rero utarakora subscribe uri gucikanwa cyane kuko tugufite byinshi bya bitandukanye agira ngo mubizi si rimwe si kabiri si gatatu uyu mukobwa muto yatumubazanira ngo abataramire ibintu bigende sawa cyane agira ngo muri kumureba ni ibintu byinshi rero bya bitandukanye ari kubategurira mu bukwe bitaramo ngira ngo yatangiye akora ma covers ajya atandukanye cyangwa asubiramo indirimbo zitandukanye z'abantu
abahanzi Vesina Dorcas ani zindi zigiye zitandukanye agiye akoraho ariko muri iminsi arimo aranategura projet ziwe kandi ntabwo ni ziwe ni zanyu bakunzi bakunzi ba VIA TV bakunzi ba VIA Entertainment bakunzi ba Peace Cream Original mukomeze mushyiremo imbaraga mukora share kugira ngo ibintu byose bigende neza cyane Peace Cream urumva umeze ute muri iyi minsi umeze ute uhagaze ute ibintu byawe biteguye bite donc bifite projection umeze ute muri no minsi meze neza ibintu byanjye bimeze neza nshima n'Imana ko ikomeje kumba hafi nankigikira ego na ntambara zikomeye ndahura nazo ego ikindi ndi kumwe na management yanjye nyitaho manager wanjye anyitaho Vani Pro original cyane anyitaho aramfasha ngira inama aranyigisha niyindi team imufasha nabo ndabashimiye cyane bankorera ikintu gikomeye cyane yego nago banci intege kandi nyine n'Imana ndayisaba ngo igihore bampera imbaraga bashe kuma n'ibindi byinshi ndabizi ko bihari babifite okay reka rero tukubaze tugana ndetse no kumusozo kiganiro kose nzi kurutwa dukubitanye nawe turavuga ati se waducika wa ariko deka tukubaze iyo ujya kwandika indirimbo iyo ujya kuririmba ugendera kuki icya mbere iyo ngiye kuririmba cyangwa ugiye nko kwandika ku ndirimbo cyangwa ugiye kugira nk'ibintu uririmbaho iyo ngiye kwandika mbere na mbere mbanza kureba ikintu abantu bazakunda ego nanone nange nkakiyumvamo nkumva ko kigomba kunshimisha mbere yuko gishimisha abandi nge nka nyiracyo ubundi nkareba ya magambo arimo inyurabwenge n'inkoresha inyurabwenge sinzi ko abantu ari bubyumve arimo ubwenge nyine afite icyo asobanuye ku buzima bw'abantu ikindi kandi ngerageza gushaka ya magambo yihariye ego amagambo yihariye badasanzwe bumva kuko ari amagambo bumva cyane nanone ukabona yaririmbwe n'abantu benshi ukabona we wabuje nk'uko mbese ni nko gusubiramo nge rero nifuza ko cyane nabaha amagambo arimo ubwenge meza ariko nanone batakunze kumva cyane kugira mu buryo bwo kwirinda ko abantu bazumva ibintu bimwe kandi n'ibindi bihari okay n'ibindi bihari reka rero tugusabe kugira ngo ushyiremo imbaraga ni nk'ibyo wavugaga mu bintu ukora byushyiramo nyine bya bintu uvuga ati nange bazamenya kwibi yego wasaba iki bakunzi bawe ariko reka dukomoze kuri ya kava yamaze gusohoka ya Vestina and Dorcas se muri ubu niki wabasaba kwe niki wabasaba kuko byende ko se mu kigano gishize watubwiye ko iyo ugiye gukora nka kava uyikora kuko donc usubiramo indirimbo y'umuntu kuko wamukunze ibintu bye wagize gute niki ubigiraho niki wabasaba Vestina na Dorcas yeah ikintu cy'ambere mbigiraho nabana barimbe ibintu ubona bibarimo ikindi barimba amagambo aryoshye ikindi ubona ko ari ibintu bakunze nge narabakunze cyane n'uburyo bahuza ikintu ubona basaba no gukomeza gushyiramo imbaraga ndabizi neza ko n'Imana ibakunda kandi izabafasha yego nibamera umugisha kabisa imbaraga nizo cyane ngewe nabasaba gukomeza gushyiramo niki imba mutima yawe dusoza ibiganiro twagiranye uyu munsi ikintu kirindi ku mutima kakanya ni ibyishimo ikindi abantu munkurikira kuri VIA TV VIA Entertainment mba ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima ndabasabira umugisha wa nyagasani ngo babeho ngo babeho yego reka rero tugushimire tugusabira umugisha w'Imana tugusabira amavuta tugusabira ubudahangarwa no gukomera ndetse n'ibindi wifuza Imana ibiguhe murakoze cyane namwe niko twanzuye ikiganiro cyacu tushimira wowe inshuti yakadasohoka wiyemeje kugukurikirana VIA TV unakora share kuko byose ni umugisha ukore like ni umugisha ubukorera video ugiye kuri VIA Entertainment ama video ariho ya Peace Cream wa sharing ni umugisha
donc via TV vidéo zacu zisharinge ni umugisha kandi nta uzasanga utaribeye turagukunda rero dusoze tukwifuriza impagarike n'ubugingo ciao. Isoko y'amakuru arufunguye.